Ntuzasebera imbere y'amaso yabo, ntuzambara ubusa imbere y'abo banzi bawe. Ntacyo uzaba imbere y'abo batakwifuriza amahoro, imbere y'ibyo bitakwifuriza amahoro. Uri umwana w'Imana, Imana ni umwami wawe ukurengera. Byumve cyane mwana wa Kristo, kora yabo siyo kora y'Imana, cyakoze kora y'Imana niyo ngiro y'Imana. Imana yawe izakurengera, yongere ikurengere, babipanga ikurengere, bakora ibyabo ikurengere. Ni Imana itazemera na rimwe kuseba imbere y'abanzi bawe, imbere y'abatakwifuriza ibyiza. Ni Imana itazemera kurira bakabibona ko warize. Ni Imana izajya igusiga amavuta bakibaza uwo uriwe, bakibaza ukuntu uri kumurika, bikabacanga, bikabarya, bikabashishimura. Ni Imana yawe. Ni Imana izajya ikugaburira ku mugaragaro bose babireba, abavuga bakavuga, abanezerwa mukanezererwa rimwe, abo birya bikabarya. Ni ibyo nyine, niko abanyamugisha babaho, bajye babyemera. Uri umugisha, Imana yawe igomba kukugirira neza. Barapanga bakagupangira, baravuga bakakuvuga, bacura imigambi bagacura iyindi, ariko abana ba Yesu barashinganye, nawe urashinganye. Imana iragukunda cyane. Imbere bagutega inyanja, inyuma Farawo akahajya, ugasigara hagati bakagira ngo bagiye kugukoraho uruziga. Imana y'amahoro yawe imbere ikahaca umuhanda, igaca umuhanda mu nyanja. Mu mitego yabo Imana izajya icamo inzira, uhanyure no stress. Inyuma bahateze Farawo, ariko Farawo agiye gusigara aseba ku buzima bwawe, kuko Imana yawe ikugire neza, imbere iguciriye umuhanda. Uri umwana w'Imana, ntabwo Imana yagusebya, kandi uri umwana wayo. Imana yawe igufite mu kuboko, irakwambutsa umunsi ku munsi, igendana nawe umunsi ku munsi. Imana yawe yo yabanye na Esther, ikabana na Daniel mu rwobo rw'intare, ikagira neza ba Abrahamu, ikagendana na ba Mose. Nawe iri kumwe nawe, bagukunde babyange iri kumwe nawe, babyemere babyange iri kumwe nawe. Ni Imana yawe. Ni Imana irengera intore zayo ku manywa na nijoro. Ni Imana yumva ubwoko bwayo ku manywa na nijoro. Ni Imana idasinzira. Ni Imana icira abana bayo inzira, aho batabashakira amahoro bapanze imipango mibisha. Ni Imana itemera ko abana bayo nkawe baseba. Ni Imana itemera ko abana bayo nkawe barira imbere y'abanzi babo. Ni Imana ikomeye cyane cyane. Iyo Mana iri kumwe nawe. Imana iguha umugisha. Imana yawe iri kumwe nawe, ikwitayeho, iragukunda, ni iyawe, uri umwana wayo, nayo ni papa wawe. Aho baguteza amarira niho Imana izagusekereza. Aho baguteza ibikomere niho Imana izakunezereza. Aho baguteze ko bidashoboka niho Imana izabereka ko ishobora byose. Aho bavuga ko nta jambo ufite niho uzarangurura cyane cyane, bakabona ko ufite Imana itanga ijambo. Aho bavuga ko noneho bikurangiranye neza neza, aho barangije gupanga noneho bavuga ati noneho, niho Imana izabereka ko ari Imana yawe. Ufite Imana nzima, ufite Imana nzima, ufite Imana nzima.